umukinnyi mwiza wa BR kandi agukunda bitari bya bintu byo kwifotoza by'abanyapolitiki. Wari uzi n'ikindi se burya yagize uruhare mu kubohora u Rwanda muri 1994. Umugabo we yakineye Rayon Sport mbere y'uko u Rwanda rubohorwa, Murangwa Eugene. Bombi bize amashuri abanza mu Rwanda. John Rwangombwa yavukiye mu Rwanda, yiga mu Rwanda amashuri abanza n'ayisumbuye. Nyuma amashuri ye ayakomereza muri Uganda muri Makerere University, ari nako atiza akaboko ke RPF yateguraga kubohora u Rwanda. Oya katubigenze buhoro. Aho Makerere yakuye bachelor's degree muri contability. Icyaka cyahise kimwica, ibi byakanyota wabuze uko agira, agatera ibisiga tomora borerwa ngo arebe ko yagimuha, akayumvira niba primus yahiye. Rwangombwa icyaka cyo kubara inoti n'ibiceri yisanze atakimarira i Buganda, ati hinga nze nge iyi noti ziremerwa. Nuko arasimbuka no mu Buholandi ashikano zo masters muri business administration, by'umwihariko muri accounting, kuva muri Maastricht School of Management. Nuko ubwo impamba ayiteruza yombi araza afatanya na RPF mu kubohora no kubaka u Rwanda. Ku rundi ruhande, Madamu Hakuziyaremye Soraya yavukiye i Buruseli mu Bubiligi, aho atabaye nk'abandi banyafurika barota batuye i Burayi ubundi bagata byose yewe n'ubuzima bwabo iyo mu nyanja za Mediterane. Uyu we ku myaka ye 5 ntiyoroheye ababyeyi be, nuko ati i Rwanda niho iwabo wabeza, ati rwose mbyumva mu maraso ku Rwanda ari muri umuna w'ijuru, kandi koko niko kuri. Nuko aboneza muri Aperugunga atangira primaire. Soraya mu magambo ye ubwo yaganiraga n'itangazamakuru yaragize ati niho nigiye ikinyarwanda. Oya kandi bitarafata irangi neza ngo asogongere ku kinyarwanda, nuko ayisumbuye ayakomereza i Kigali muri École Belge de Kigali, anoza igifaransa anagisindagiza nako agiherekeresha icyongereza. Aha ngo yigaga imibare na physique cyangwa se imibare n'ubugenge. Uyu yaje kubigenzura neza asanga amaraso ye atembamo business n'ibintu by'amabanki na za finance. Nuko asanga ya mibare na physique bimuyobya, kandi ari umukobwa mwiza udakwiye gukomeza gucibwa intugu n'ibyo bisiyansi. Niko kubicumbikiraho yisubira mu gihugu cye cy'amavuko, yiga ibya finance muri Vlerick Business School. Nkaho bidahagije abasosoye masters ya finance na marketing muri kaminuza Libre de Bruxelles, nayo arayise gusa, aho abera kizitse ku muhoro. Ntiyanyuzwe, nuko niko gukomeza yisukamo certificate yavanye muri Thunderbird School of Global Management yo muri Arizona muri Amerika. Ibyari finance na marketing abyongeraho gutyoza muri international management, mbese mu kugenzura imibanire n'imikoreshereze y'amafaranga mpuzamahanga. Urumva abandi banasha bombi bakoze ahakomeye gusa. Nk'ubwo Honorable Soraya imyaka isaga 4 uhereye mu 2002 yakoze muri Banki ya New York. Iyi nushaka kwiyumva neza uyifate nka beka, ariko nurangiza ukubeho ubuhangaje bw'idolari unibuke ko kandi ariyo muri Amerika. Mbese muri make ni nka beka yo muri Amerika. Mu gihe yarimo akibara ayo muri Amerika, yakiriye telefone yo mu Bubiligi imusaba kugira ngo agire ibyo ajya gukemura. Nguko uko yafashe rutemikirere yogoga inyanja ni Buruseli ngo ba abayinje muri BNP Paribas Fortis amara imyaka 6, naho abereka uko ibintu bikorwa. Ugira ngo yasoreje aho se? Reka da, ahubwo mu kwa gatandatu kwa 2012 yahamagawe na gakondo ye, ndavuga u Rwanda iwabo w'abantu bazima n'abazimu babo. Akora imyaka 2 n'igice nk'umujyanama mukuru wa Ministre ubanye n'amahanga. Iyi icyo gihe yayoborwaga n'inshuti y'abashu Louise mushiki wabo. Nk'abyo bidahagije hadaciye kabiri, uyu yanyarukiye nanone i Buruseli atarambitse agasaya. ING yari iy'Abahorandi imuhamagara kibuno mpamaguru, birangira anayibayemo vice president ubwo aho hari i Londres mu Bwongereza. Nuko umutoza w'ikirenga uruzi ko azi kureba no gushishoza neza aba yabibonye, ati iyi ntama nubwo ari ku isabato ngo menye igarure mu zindi, dore ifite impano n'ubushobozi ntashidikanywaho, nizitanga umusanzu wayo mu kubaka igihugu. Nuko Soraya yahise agirwa Ministre wa Trade and Industry, no kuvuga yagizwe Ministre w'inganda n'ubucuruzi ahari muri 2018. Nyuma y'imyaka 3 yonyine gusa yahise kandi agirwa umwungiriza wa John Rwangombwa asimbuye Dr. Nsanzabaganwa Monique.
Ku rundi ruhande John Rwangombwa yahereye muri RRA, Rwanda Revenue Authority, ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro. Yari ashinzwe kugenzura imisoro y'ibiyinjira n'ibisohoka ku mipaka na za gasutamo, hari kuva mu 1998 kugeza mu 2002, ubwo bashimaga serivisi y'uyu musore wagaragazaga ubwenge n'ubuhanga bwinshi mu gushushanya amataburo ya kontabilite no kuyuzamo imibare kurusha abandi. Yagejejwe hejuru ashyirwa muri Minikofine nka directeur ushinzwe kubika umutungo w'igihugu. Ahantu serivisi ze nabwo zitatinzwe gushimwa nanone, yari intyoza muri ibi bintu pe, mbese ntiyashakishaga. Mu 2005 yahise yongerwa gutunga inkoni akayisiteri w'umunyegano agirwa umwamikazi n'umwami Ahasuwerusi. Uyu nawe bakomeje kumureba icyoroshye, niko kumugira kontabure wa mbere cyangwa se mukuru muri iyi ministeri. Nk'aho ibyo bitarenze, mu 2006 basanze bidakwiye ko yatindaho, bati ongera wegereje urugato. Baramuterura bamugira permanent secretary and secretary to the treasury, mbese yagizwe secretary uhoraho mu kubika umutungo. Sinzi niba wumva icyo kintu. Reka da, ntibarekeye aho, basanze bari kumukerereza. Nabwo nyuma y'igihe gito mu 2009 intore zirusha intambwe iti ubuhanga n'ubunararibonye bwawe byangezeho nibereye iwanjye mu rugwiro. Ati iyo ministeri niwo ukwiye kuyishumba. Abana batabyumva yahise amugira minisitiri wa Minikofine. Tutarahava, uribuka icyitwa EDPRS ya mbere cyangwa se Economic Development and Poverty Reduction Strategy 1 cyangwa se gahunda mbaturabukungu ya mbere. Buri munyarwanda wese niyumvite EDPRS yumva iterambere, dufatanye turwubake amahanga ahurure kubw'ibyiza dukora. Nishimiye kuba umunyarwanda, nishimiye kuba umunyarwanda, nishimiye kuba umunyarwanda, nishimiye kuba umunyarwanda. Uyu niwe wagizwe umugenzuzi mukuru, acomeka akaboko mu mpapuro azivana mu bitabo, ateza imbere abanyarwanda karahava. Uyu yamanantuye igipimo cy'ubutindi ku kigero cya 12%, anazamura ubukungu arabutumbagiza ku kigero cy'8 kuva muri 2006 honyine ukageza mu 2010. Oya, reka ibyo ntitubitindeho, tugere mu 2013. Nyuma y'imyaka 4 gusa ayobora Minikofine, yahise agirwa umukuru wa Banki, Banki nkuru y'u Rwanda. Uyu niwe wahinduye inoti inshuro zose uzi. Uribuka inoti ya 500, iya 2, uribuka iya 5 se? Uyu mugabo niwe wari ubiri inyuma. N'ibindi utayobewe niba utari nka mbona bihita wabonaga bigenda ariko bikanga ati ntabyo nabonye da, gusa nabonye bihita. Bati biki se wabonye? Ati sinzi ariko byampiseho, nkaho yarasinziriye. Reka nkwibwira akantu, uyu ntabwo uyu munsi yirukanwe nk'ababanduzi. Oya, niba utabizi umva aka kantu. Mu 2019 leta y'Abongereza yakoje ba muri wino iragira iti kabine y'u Rwanda yongereye manda ya John Rwangombwa imyaka 6 nka guverineri wa Banki. Koresha ubwonko bwawe kuri 5G tujyane, nta kintu wumvamo. Ibi bisobanuye ko atirukanwe nk'ababandi ujya wumva, ahubwo manda yari irangiye, none yakoreye mu ngata n'umwungiriza we Soraya Hakuziyaremye. Bombi ntibazwi hanze y'akazi cyane. Nk'ubwo Honorable Soraya mu 2022 mu kwezi kwa gatandatu, abanyarwanda n'abareyo babonye inkuru yuko uyu madame Soraya agiye kurushinga n'uwahoze ari umuzamu wa Rayon Sport Murangwa Eric Eugene. Nuko mu kwezi kwa 8 mu 2020 gusa bahita babinoza banakora ubukwe. Kandi ubwo nibavuga ngo muri buri rugo haba hari umureyo, uravuga ngo nkwe va ku giti sha dore igihanga. Naho John Rwangombwa burya si mu mvugo gusa yigengesera, niyo ngo ageze ku meza kinirwaho biyari byakugora kumurya. Burya ngo nakasa mutwe mu kugarika abasore n'abagabo muri uyu mukino yihebeye. Nkubwira kandi kantu se, waruzi ko se buriya mu bajyanama nako nushaka kubita intiti cyangwa biro ba Perezida Kagame, uyu Yohani Rwangombwa aba mu b'imbere. Ubwo kandi wasanga uzabaza ngo yagiye he nutongera kumwumva. Sawa, waruzi ko kandi aba muri World Economic Forum. Uyu mugabo ntasanzwe, ari mu kanama ngishwa nama mu kugena imirongo migari y'ubukungu mu isi. Agize icyitwa IMF, ikigega faranga cy'isi, International Monetary Fund, kuva mu 2013.
yanifashijwe mu kureba uburyo hajyaho rya faranga rimwe rya East Africa ariko ryapfanye na gari ya moshi ya Magufuli yari yarageneye abanyarwanda n'abagande ngo nabo bumve ku mafu ya gari ya moshi, ariko bamugira iby'ivuzo bigira amenyo yera batigenda gapfe wo gapfawe apfa nta kibaye, niba kizaba ubwo tuzakibona, gusa na n'ubu itanira hise da harya gari ya moshi igeze hewa. Until next time.